Wumvishije Nyine urukundo gukora ikibaye ni ibyanjye. Kimwe muri byo. Hari kuri kubeshya umukobwa urukundo kugira ngo umukobwa ajye kuguha ibintu byiwe, aba yabaye situation ebyiri: hari kuba mubeshye urukundo ko ari umuntu wamwemera, hari no kuba mwakoze ibirangira ku bijyanye n'ibiceri. Niyo niba ushaka gutereta bizagutwara umwanya, niba ari ibiceri ni pa, ni ukumvikana. Ariko byanga bikunde, ntabwo wa muntu bagiye kuza guhura n'umugabo avuye mu kazi atekereza kujya gukora amour nk'uko babivuze. Uvuye mu kazi utekereza kwikorera amour, ugeze mu rugo, ukigera mu rugo usanze ubwo umwana afite amarira. Buriya nanone abagabo nabo, abagabo mujya mubasengera. Tubasengera iki? Icyo ngiye kubwiye ngo ushobora gucira umugabo ati n'umugabo reka kiri mu gaciro, reka mu mwakure kumva yitaga pasi byari byisubiraga mu kiganza cyacu cya mbere. Ubushize, reka mbibutsa ibintu twaganira mu kiganiro cy'ubushize. Basi ibintu barimo baravuga, Inyasi wihoreye umugabo wanjye, ni ibintu bitoroshye. Ari kuvuga ngo umugabo sometime tujye tubabohora, tubahe pasi, najya kurongora undi muntu mu Oya, bikomere. Rega bibaye na byiza. Ajya Oya, kujya muri undi muntu. Buriya bibaye na byiza bitewe n'uko abakobwa oya, ntaguciye mu Bitewe ijambo, n'uko- ntaguciye mu uretse ijambo, gato. Uretse gatoya, bitewe n'uko akubanza uvuge leta nk'umugizi. Bivuze ngo twararebye turavuga ngo abagabo benshi barasambana, abagabo benshi bakunda abagore bo hanze, ntabwo kubakunda, bashaka, bakunda sex, bakunda ndetse kujya kuryamana n'abagore bo hanze. Ntabwo uko mbivuga. Noneho turavuga Bayemo ngo njyewe aha. Abagabo benshi Ariko bakunda gusambana, ariko niwe muri mugabo muri benshi. Igitekerezo Muri benshi. Bivuze ngo aho kugira ngo ace inyuma umugore we, ngo kubera iki tutabiganiraho? Naravuze niba mwaramaze kuvumbura ko abagabo benshi basambana, why not nk'abagore mutakicegekera mugakigiraho imigambi, mugakigira inama? Niba abagabo benshi bakunda gusambana, ni gute umugabo wanjye nabimurimita? Ni gute umugabo wanjye Wamurinda yabikora gusambana? mu buryo mbega buteguye, butabangamye, butamwandagaza cyangwa butandagaza urukundo rwacu? Ari nta ushobora kugira chéri wawe uvuga ati kano kabebi, wabona akabebi keza gafite imico myiza, bati kano kana nzagaha, kano kana nzagaha chéri wanjye. Nzaga umugabo ukaba wanjye. wanyuma ukahamagara ati allo, Chéri. ndavuga ati baby. Nawe ukora surprise. Baby, uri hehe? Ndavuga nsanga ngaha baby, naza mukicara hano, ni mucuti wanjye, tukaganira, nkabona kabisa Wamuteguye. nkajya kubona nkabona Wamuteguye. Nkajya kubona nkabona nicaye ntazi n'ibyo ari, nyamagana nkabona message kara message karaje. Kari romantique ako kamessage. Chéri ati baby no, ati chéri baby no, baby nagutiritiye, ati shati mbega, ati ibibazo kumwamburasa. Ntabwo uri gutranspira ubundi, reka twumve. Njyewe numva Kameze neza. Numva nagiye muri muntu mbese nk'umuntu ibintu babikoreye. Umugabo ari gutranspira. Ikintu kirimo buriya, buri inyuma umugore wawe ntabwo wakumva izo feelings nk'izo nari ntangiye kumva, bitewe no kuba azi kuba umugore wawe agushyigikiye. Ubundi urabona abantu baba ubundi Nanjye hamaze tugaruka muri comment, ni abadamu mwe, ni abakobwa mwe, igitsina gore. Icyo babivugaho. Mwandike. Oya, abagore musaba uburenganzira bwo ko ntabwo abagore babaza gukanduka bavuga ngo ntabwo abagore benshi bakunda gusambana, ahubwo abagabo benshi turetse muri cy'abagabo. Reka nacyo. Icyo muri cy'abagabo. Vous les femmes, abadamu, munyandikiye muri comment umbwire ko njyewe mu mukobwa nkunda chéri wanjye, aho kugira ngo chéri wanjye azance inyuma, nzamutegurira umuntu baryamana, tubiganire, mubwire ati mugabo wanjye, genda uryamane n'uriya muntu wiproteje, ubundi uzi dore nguriya namuguteguriye. Bakobwa, badamu, niba icyo kintu gishoboka, njye Oya, munyandikire. N'abantu Ubutaha n'abantu bagira bitewe impungenge. n'ibintu mwanditse, Hari abantu uja kugira tuzamenya ibyo impungenge, ari byo. hari abantu uja kugira impungenge abadamu, mbese nk'umutije umugore wawe bagahita agendera ko bagahita Ariko bamutwara. Wibuke ibanga wowe ufite umwihariko, ni uko wowe ufite icenga rihambaye. Wowe ushobora kumupasa umugore, ntabwo umugore azamubera inzitizi. Niba umupashe, ushobora kuza kumupashe. Naryo. Reba urugero hoye. Ariko benshi bitekereza Uko yamera kose. Ariko natekereza ngo Ndimo urugero rwumvikana. Niba umpaye Brigitte, hanyuma y'amezi 2 ukazajya cya Firidausi, nyuma y'amezi 4 Jane. Yego ko bari abasilamukazi ibanga kote nayimenye. Ugashyiramo Alice. Ndashaka. Alice akazamo, ba Manuela bakazamo. Oh la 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 la. Ba Oh my God. Urumva Oh ugenda la ucana. la. Mbese urumva umugabo yakwemera ku mugore umwe kandi wowe waramukubise pasi, waramwemereye kuzajya umuhoza mu Okay, mw'abagabo mwe. umuhoza mu butamu. Bati mw'abagabo mwe, ndabizi harimo abagabo bazakurikira kino kiganiro, ibyo ari byo byose. Mw'abagabo mwe, namwe mwandike mutubwire ukuntu mwe mubyumva. Njyewe utaha, Bagabo, ariko ikintu nanjye ngiye gusoza. Munjye inyuma, iki ni ikintu. Nanjye badamu mubivuge, ariko reka nsige Ndabavugira, mbavugize like na akantu share kamwe. na subscribe ntibibure. Uretse gato, like na subscribe nta kibazo, ariko reka mbanze mbabwire ikintu kimwe. Kugira ngo nyine abagabo bose uburenganzira bwabo Namwe tubuharanire. mwa bagabo mwe, kuri iyi si kano kanya turi gender, ibyo umugabo ashoboye twebwe abagore numva tunashoboye kubarusha buriya. Oya, ikintu twagendera ni wa mugani. Abadamu. Oya, wa mugani w'ikintu uvuga ngo abagabo benshi ko bakunda, abagabo bose barasambana. Oya. Turagira ngo abagabo, tugira ngo muri wa muco kugira ngo umugabo asambane, kuko ingo zikunda gutandukana. Abagabo ni Bagira selfish. kugira ngo umugore we mufitanye intego, mufitanye imigambi izamara imyaka n'imyaniko, bikarangira kubera ko we waciye ahantu nk'umugabo bisanzwe nyine bavuga. Abagabo bakunda gusambana nk'uko babivuga, niko numva bakunda kubivuga, ariko simbizi, njye ntabwo ndimo. Ahubwo Niko urabizi kuko ushaka Nyine oya, mugasambana byeruye. aho njye sinshaka, ahubwo nyine ngira ngo ngiye bizabe ibintu niba Kugira ngo amasaha 11:00 umugabo wanjye kumwe na Brigitte hariya muri chambre ahantu. Ndetse nabo ngo bajye mu buriri bana, no ikintu cya mbere umugabo aba bakiri nko bajya mu buriri, gusharinga ibitekerezo n'undi muntu w'umukobwa, si wowe ujye no mu buriri. Ngiye kumushakira batanu. Oya. Ijoro ndakubonera. Urumva ko wicaye n'umubebi wundi umeze nka, urumva iyo umaze Nta rwikekwe uriho nta mbese. rwikekwe uriho, nawe nta n'irari ryinshi ufite, ufite umugore wawe mwiza ukunda unagushimisha, ye udateze no kuzareka mu buzima bwawe bwose, wa wundi nyine no kubamuciringa. Abandi bantu bafite ukuntu batuma nawe biyumva muri kumwe bisanzwe, kariya kandi kabebi muganira, nta birenze rwose. No, uyu ni umugabo wanjye w'isezerano, muri kubyumva mwa bakobwa mwe? Uyu mugabo ni uwanjye jyenyine. Cyari Turi kuganira, okay, reka tubone ikiganiro ubutaha. Gusa mbega tuva mu kino kiganiro, njye ikintu ushaka kugira ngo wumve wa mugabo we, niba mwumva njye ntabwo umukobwa wundi mukaryamana, ese nawe ufite umutima nanjye uzamo undi muntu nkaryamana nawe? Kuko nanjye nkeneye gushinga ibindi bitekerezo bisha n'undi muntu. Ntunkurire, ntunkubite, ntuntuke, ntibibe beef. Rega n'ubundi urebye kuva kera byari ibintu bisanzwe, kuko urebye kera umwana yabaga wa famille. Abanywa n'abagabo zari n'intumwa z'Imana nyinshi zigenda duca mu bitabo bitandukanye, babaga bafite abagore benshi. No mu Banyarwanda kera bishobora kuba byabagaho, bagiraga abagore benshi. Ariko hagiye hazira ibintu by'indwara, ibintu byo kuringaniza imbyaro, byabaye ngombwa ko umuntu agira umukunzi umwe n'umugore umwe. Bivuga ko wa mugore we kugira ngo umuce inyuma ugende ubikore n'undi atabizi, ubikoreraho ibyiza mwaba mwabiganiriyeho, kuko iyo mwabiganiriyeho hari ukuntu ngiye numva wakagize ufite irindi shema muri wowe. Hari n'ukuntu uvuga ati: "Uno mukobwa ntiyandangaza, mbese uyu mukobwa ubundi tubikoreye aho ngaho, uno mukobwa Nkamutera inda. tukaryamaniraho, uyu mukobwa sinimutinde akazazana ibibazo mu rukundo rwanjye, mbese uyu mukobwa najya kugenduza ibirwara, kandi ngenda dufite imyaka myinshi cyane iri imbere." Twanabiganiriye. Ahubwo ngenda tugomba guhiga inote, tukazinjinga bitandukanye, tukazinjoyinga abajama ba Jamaica nabo ba Jamaica tukazinjoy. Urumva ni ubuzima bushimishije. Ariko umaze gukonfirma ko ari ubuzima bushimishije, ntabwo bikiri mu kiganiro. Iyo mbitekereje ni ubuzima bushimishije. Uyu mugabo wanjye ari kubabwira rero, okay, Oya, ntacyo katubireke. ntabwo ari Mubwire ariko ntabwo uno mugabo Twagenda ngo abagabo Please. benshi Honey, uri bakunda gukwepa gusambana. ikintu kimwe nakubajije ngo uri ready yo gutuma nanjye ko kuntu ibyo byose uzabikora, nanjye nzagana n'undi mugabo, nkataha saa 6 z'ijoro, undi muntu aparitse hariya, ni urugero, tuvuye kwisangirira, wowe ubizi, wasigaranye abana home. Reba nk'ubu nicaye home, ndi kwi ndabona message iraje ati: "Chérie," ati: "Wa mutipe nibwo kingeraho, twasohokera aha n'aha, kirimo cyerekana ku mpande ko tunafite batinyoherereza." Kumwe ati: "Chérie," ati: "Shaya atamfitiye ubusambo, uzi ukuntu arimo Ati no arandeba." kundeba tirariryamisha. Wazajya uza ugasanga nanjye nabaye gutya, uzi icyo bita fer à béton? Bivuga ngo mbega nanjye wazajya uza ndi excité rwa rwego rwa nyuma. We. Ni ibitekerezo kugira abagabo umutekano. Nanjye mvugiye abadamu, ariko icyiza gihari. Ibitekerezo bakishimira kuba waza ugasanga bébé wawe, madamu wawe mukundana, yagusigurira aramubwira ati: "Chérie wanjye, urabona amaze iminsi stress, dore kano kantu kagere gute, dore ukuntu bigenza wimwakure." Bikurikirane. Okay, reka turekerane ahangaha ko twe dutabikiye mu kiganiro, twe tuzi icyo ubushize twakoze. Muraza kugishaka, mukore like na subscribe kuri Live Today. Aha, mureke. Comment zanyu n'ukuntu muzatubwire, mutwandikire tumenye nimba ibintu turi kuba munabikunze cyangwa tu Oya, ubutaha natwe tuzababwira abagabo ibintu Ubutaha ni kera. Ibintu byo bitanu Wanteza umutego. tuzabakwera. Piège, wanteza agatego. Ntabwo naguteze agatego. Ntabwo naguteze agatego. Ariko Ahubwo tuba ugiye tuzi ikintu kuvuga twari twakoze bingahe? n'iki wari umaze kuvuga ibintu, si ibindi wari umaze kuvuga. Wavuze ko ikintu cya mbere ukeneye ari umugabo ugutera akabariro neza. Ni icy'ingenzi cyane. Haza umugabo uri responsable. Hazaho communication. Hazaho communication, hazaho seduction, wa mugabo ugucaho Muteretana. akakureba, yagucaho yakubita ku Ikintu kibuno, cya yagucaho nyuma. bati: "Yo, ikibaju," bati: "Icyuki cyanjye, umugore wanjye mwiza." Ikintu cya gatanu, Icya ahubwo nyuma. mbere yuko tubasezera, bahangiye gute ukitubwira ikintu cya gatanu? Nari nkuniganye ijambo, diyo. Okay, ikintu cya gatanu ku ruhande rwanjye numva umugore wese yakifuje, tutabeshye mwa bagabo mwe, twebwe abagore banyu, katwite nyite ko twese muri rusange abagore benshi, abenshi benshi, 99% dukunda abagabo bacu. Bivuze ngo nimba naremeye gusiga family yanjye, abantu bose, nkaza, my friend, nkagutwitira, nkabyara, nkarera, nkakugira umugabo, nkakugira umubyeyi, ukangira umugore, tugacana muri ubwo buzima bwose, nkeneye ko mu mipango yawe défauts zose ndaba mfite tuziganire, wishyira ku nkeke, ibi byose tubigane, tubicanemo. Ntabwo ubuzima bwo kubaka buba bworoshye, ariko ikintu kimwe ni icyizere gituma amenya ko ndi umugore wawe unkunda, ndi mama w'abo bana bawe, umuryango nakuremeye, ko igisekuru cyose kizagutuka njyewe uzakikuremera. Wigenda ubyarabyara hirya no hino, winsiga, kuko nyuma y'inkundo iyo byanze, abagabo ni abantu ba mbere mu ngo bananizanya, ugashiduka yirutse. N'umugabo wumva ufite gahunda yo kubyara abana benshi muri ubu buryo yateguza.